It's a wonderful day. Hello beautiful people. It's your boy DT. This is Brand World Show. Uyu munsi ni igitondo cyiza cyane. Nibere aho bita muri Mozambique, Maputo, aho bita Tetereji. Guys, nkuko mubizira Brand World Show, tugera tubereka ibintu biri nyuma y'ibikuta, ibintu something we never expected. Uyu munsi rero it's a wonderful day kubera yuko ngiye kukwereka ikintu cy'ingenzi mu buzima bwawe. Especially umuntu uri muri Maputo, uri muri Mozambique. Guess what? Nkuko mubibona ndahantu hari ibintu bimeze nk'ibiribwa, ndahantu hari ubuzima. Hari abantu benshi cyane mpura nabo ngo umubyibuho uranyishe ngo za frango ngo ibiki ibiryo ngo byo mu Mozambique ngo bya kizungu ngo birimo amavuta. Oh my god, stop that. Ibi bintu ngiye kubishyiraho iki? It's over now. It's over. Birarangiye kuva ndahangaho ngubu. Ibintu byo kurya ibintu by'amafaranga, ibintu byo kurya ibintu by'amavuta, ibiki n'ibiki. Stop. I'm here today. Uyu munsi rero nibere muri Mozambique. Naje kubereka umugabo hano ucuruza ibiryo wakariye, ibiryo by'iwanyu kuri kavukire iwanyu by'iwanyu buri kimwe cyose kuri gakondo. Alright, urakoze cyane kuri gakondo. So don't miss this video. Icyo nagusaba nuko ukanda subscribe ndetse ugakanda no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi igihe cyose kizeho indi video, kubera yuko ndashaka ku discovering everything here in Maputo, everything you never imagined. So let's get started. Don't miss. Ndashaka nkwereke buri kimwe cyose no mugabo afite. Oh my god, soldier. A soldier. You a big man. So uwehe n'umubyibuho. So Emmanuel, yeah, komera cyane. komera. Ntabwo ndi bugusuhuze kubera ko ndabona uri mu kazi. Uriteguye? Nditeguye. Yeah. Twebwe twita Brand World Show. Twumvise yuko hano ufite ibintu bidasanzwe. Urabizi hano mu gihugu tubamo dukunda kurya ibintu biri conserve. Yeah. Naje kumenya amakuru yuko ufite ibintu bidasanzwe hano ushobora guha abantu bakarya neza. Yeah, bamfite ibintu biri natural. Yeah. Ubwo ni natural ni ukuvuga ngo ni ibintu by'umwimerere mu Kinyarwanda. By'umwimerere mu Kinyarwanda. Alright. Yeah. So ndashaka rero abakunzi kwanza wanze suza abakunzi ba Behind the World Show. Wasuhuze, ubibwire noneho kugira ngo tutangire neza tubabwire buri kimwe cyose, unababwire buri kimwe cyose wafitiye. Yeah. Say hi to our people. Nabashuhuje. Nitwa Muhizi Manuel. Nkaba ntuye Tetereje naho nkorera. Nkaba ncuruza ibintu by'iwacu, byo wakenera icyo ari cyo cyose cy'iwacu hano kiba gihari. Ni karibu rero muzajye muza mu birebe. Alright. Muhizi Emmanuel. Yeah. Wow. Muhizi kabisa. Guhiga Muhizi. Yeah. Ndashaka dutangira aho hano. Iki gitekerezo wagitekereje ute? Wagitekereje ryari? Wakisanzemo ryari? Wagitekereje ute? Iki gitekerezo naje kwicara mbona abantu biwacu hano bakeneye nyine ibintu by'iwacu batajya babona. Kuko hano turi ni mu mahanga. Ndicara mpanga uwo mushinga. Ndavuga ati reka nzaye nshaka ibintu by'iwacu. Urabona nk'izi ni soya. Yeah, soya kabisa. Hari n'amasaka, hakaba n'uburo, hakaba n'ingano. Yeah, ibintu byose mbega no kuba ibintu byose by'umwimerere biba bihari. Ubwo rero naje kwicara nyine kubera ko bene wacu hano nta handi nabonaga babivana nyine. Ni uwo mushinga rero ndavuga ati reka mbashakire ibintu by'iwacu bazajye baza babibone. Urabona nk'iyi ngiyi ni ifu y'ubugari. Wow. Ifu y'ubugari bimeze neza y'umwimerere. Wow. Show them. Uyu no mu Rwanda twabyitaga imivunde. Ni wawe umuvunde kabisa. Umuvunde wabuhumura mbega y'ubutetse bameze neza cyane. Wow. Ubwo rero ni ibintu biba bimeze neza, ibintu biba bifite isuku. Ugiye hano ibi bintu byose biba birimo amafu y'ibikoma. Come here. Yeah, urabona nkaha ngahi ngiyi ubu ni uburo ni ifu y'uburo. Ubwo tugatambuka hano gutya. Iyi ni ifu y'amasaka. Wow. Amasaka y'umutuku. Yeah. Tukaza hano. Aya ni amasaka y'umweru. Iyi ni by'amasaka y'umweru. Ni amasaka y'umweru. Wait. Okay. Iyi ikaba ari ifu iva muri aka gafuka. Bayita ngo iki? Ari yo sosoma. Sosoma?
ikaba ari sosoma. Wow. Tukaza hano izi ni ingano. Iyi ni ingano. Ubwo tukagira n'ibindi by'umwimerere, tukaba dufite n'akabanga. Kuvuga bamwe bakunda gasenda kameze neza. Aka ni akabanga. Ubwo n'ibindi. Hano iyi ni ifu ya soya. Wow. Hari iki? Hano dushyiramo ifu y'ubushera. Abantu bakeneye kunywa ubushera buriya bw'iwacu. Ute n'ifu y'ubushera? Ibintu mbega ibintu by'umwimerere. Oh my God, guys, this is amazing for really. This is amazing. This is amazing. Kagira n'amavuta y'abana ariko n'abantu bakuru bakayisiga ariyo Movit. Wow. Ni karibu ku bintu byose. Okay, all right. Okay, tutarajya kure. Ikintu nakunze ni uburyo ufite ibintu vraiment by'umwimerere kabisa. Ufite ibintu by'umwimerere. Hari utundi tuntu nabonye hari hanze n'uduke. Turi hanze, tunumba nateguye. Turi tuntu nabonye hano tw'umukaranga. Reka nze gato. Nabonye tw'umukara mu hano ntazi guys. Utwo ntiwapfa kutumenya nkawe koko. Hari gihe ntabwo mbizi kabisa. Mu myaka wabayeho. Tumeze nk'amasaka ariko. Uko ari duto cyane. Utuba twita na amasaka y'amamera. Ni amamera ndayazi. Ari yavamo ikigage, ubushera. Ni amamera. Okay, ndayazi kabisa. Ndayazi. Amageji. Ubu ni bwa bundi bita uburo. Oh my God. Ubu ni uburo. Uburo bakora mu iki? Uburo no bw'igikoma. Igikoma mbega kinwe ni cya gikoma kiba ari naturali, kiva nta kuvuga ngo byaciye mu nganda. Ari umwimerere kabisa. Ku babyeyi bafite abana, ku bantu badashaka kubyibuha cyane. Okay. Kwinywera igikoma. Ana amasaka. Aya ni amasaka y'umutuku. Wow. Amavamo igikoma nyine cy'umutuku. Okay. Izo ni ingano. Izo ni ingano nazo ku mutsima. Umutsima w'ingano nawo uraryoha. Ujya n'ibitoki, right? Ibitoki ngo byagaragaye. Ibitoki biba bihari byo ntibijya bibura. Ibitoki biba bihari every day. Biba bihari rwose. Igihe cyose umukira avuga ati ndagikeneye. Akampamagara kiraboneka. I'm speechless. Tibagiwe aka kantu. Iyi pate jaune. Abantu barayizi cyane ubu. Uyituruka hehe? Iyi ngiyi ituruka South Africa. Iya South Africa. Iyi ni ya South Africa. Wow, this is amazing guys. Usibye ibitoki, ibikoma nta kindi kintu ucuruza. Ibintu byose urebye by'iwacu arigiye mbafite amateke, byo bijumba byiza. Biterwa n'igihe cy'umweru wabyo. Cyangwa se na commande ufite. Cyane na commande mfite. Ariko ibintu by'iwacu ahanini kenshi mba mbifite. Emmanuel, hari nk'abantu baba bafite ibigo by'amashuri bashaka kugabura abana babo neza, nabyo ushobora kuba supplying, ukaba ushobora kuba wabona produit zibashije guhaza nk'ikigo cy'amashuri cyangwa produit zo mazifite nubwo wakeneye biro 100 wabitanga nta kibazo. Nabitanga nta kibazo. Kuko ibintu mba mbifite. That's great. Iba ari stock y'ibintu byose. Amasaka, uburo, soya, mbega ibikenewe byose biba bihari. Wow. Ibi bintu kugira ngo bitangire cyangwa se kugira ngo ubikore, ibi bintu mu kubikora kwawe cyangwa i business kuyikora, ubona abakiriya baraza nta kibazo. Abakiriya baraza ariko nyine urebye ntibaramenyera. Ariko abahazi nyine barahazi bake, ntabwo navuga ngo ni benshi. Ariko nta zindi mbogamizi mbega zibaho. Abakiriya baraza hano ahantu hamenyerewe, ariko noneho hakaba bagiye kumenyerwa kurushaho. So turi hano kugira ngo rero guys tubahe ikaze hano kuri Mugabo Emmanuel. Buri kimwe cyose mwakibonye, mwabonye ibyo acuruza, mwabonye buri kimwe cyose ashobora kubaha, ndetse n'abantu bafite ibigo by'amashuri nta kibazo kabisa baza. Uyu mugabo ya supplyinga afite buri kimwe cyose mwifuza. Emmanuel, najya nkubaza akabazo k'amatsiko. Mozambique wamaze igihe kingana iki? Mozambique mumaze imyaka 9. Uri senior.
uri senior ubuze igishangana ntukivuga igishangana sindakimenye ni igiportugais n'ikinyarwanda n'ikirundi okay all right guys ntabwo rero turi butinde reka twebwe muri aka kanya duhe Manuel umwanya kugira ngo abahe uburyo mushobora gukoresha kugira ngo mumubone mu booking. Manuel, umuntu ashatse nk'ibintu akabishaka wenda mbere y'igihe akakubwira ati mfite ibirori, mfite ubukwe, twibagiye n'abantu bafite ubukwe, abantu bafite ibirori bitandukanye barashaka kugabura. Ugiye nko mu bukwe ugasanga batetse ibiryo bya kinyarwanda urishima cyane. Ibaze ugiye nko mu bukwe ugasanga batetse ubugari. Ese hari ubwo ujya bategamo ubugari ra? Ujya bategamo ubugari. Ubukwe. Yakijya adateka ubugari, kuki mudateka ubugari mu bukwe muzana na sosi. Ubugari nabwo buragiye kuko ni ibiryo by'iwacu. Burya hari nk'abantu babwifuza bari nko mu bukwe ariko ntibabone ntabwo ari uko bakwa kuburya. Babubonye burya baburya ariko abantu mu bukwe bakore kujya bateka n'ubugari. Wasanga badateka ubugari kuko baba babubuze. Buhagije. Rero kwa Manuel ushobora kwasanga ubugari buhagije ushobora abantu mu bukwe bwawe. Nubwo wambwiriwe no 500 ahita mbikugezaho rwose. Nta kibazo. Manuel ariteguye. Guys, so inshuti zacu rero za Behind World Show akandi ko kazi kacu kugira ngo tubereke ibintu biri nyuma y'ibikuta, ibintu mutazi aho biri cyangwa se mutabasha kubona. So icyo nagusaba wowe nuko ugumana natwe ugakanda subscribe ndetse ugakanda no kunzujya kugira ngo igihe cyose dukoze video ujye uhita ubibona, so udacikwa na video nimwe ari yose yacu. So Manuel, umuntu akeneye ibintu runaka ashaka kubimuzanira, wenda akeneye igitoki, akeneye ifu, akeneye amasaka, akeneye buri kimwe cyose ucuruza hanga ushobora gukora delivery, ushobora kumujyana mu rugo. Nta kibazo rwose. Bigenda gute payoma umwishyuza gute, bigenda gute? Ndaje ngo sobanurira abantu bakine kuko hari abantu urabona hano akaza abantu bakora baba bari busy. Niyo mpamvu rero ugomba umuntu ashobora kuba yakeneye ikintu akagira ubunebwe bwo kuza cyangwa se akabura umwanya wo kuza hano kugira ngo afate bya bintu. Ndahari nicyo mbere kugira ngo bimushyikirize. Urabidelivery ukabijyana ahari. Oh my god. Mwumvise Manuel ashobora gufata ibintu nk'upfa kuba wishyuye wakoze payment akabizana iwawe mu rugo nta kibazo na kimwe, ukaza gusanga umukozi yatetse burya nta kibazo cyane. Nta kibazo. This is amazing. Badaki. So Manuel, none se bigenda bite, niye process umuntu akora kugira ngo abashe kuba yagira gute yabukinga produits zawe? Bon, cyambere no kumpamagara kuri numero ya telefone 87 87 48 48 48 53 53 77 77 16 gatandatu. Yibasubiriremo bayumve neza, atagira umuntu uzarya nabi ngo ntago yumvise nimero yawe. 87 87 48 48 53 53 77 77 16 gatandatu. Iyo niyo nimero ushobora guhamagaraho ukabwira Manuel buri kimwe cyose ushaka akakikuzanira hehe mu rugo. Payment uko bigenda yishyura gute? Urabona biterwa burya n'ibintu abakeneye uko bingana, ko nk'igitoki kiro nyicuruza 100. Kiro ni 100. Ubwo amafu y'ubugari kiro nyicuruza 100 nabyo. Amafu y'ibikoma nyicuruza ry'itanu. Usibye imwe ibihenzemo ariyo sosoma. N'iri hejuru igura 180. Hari n'abakunda ifu ivanze. Ivanze nayo ushobora kubavangira. No kuvuga ikiro cy'imvange nyine kiba 180 nayo. Ubwo iyo umpamagaye kuri iyo nomero bitewe n'ibintu ushaka, nko kwera yenda ku 10 kuzamuka cyangwa guhera ku bitoki 2 kuzagura oya nubwo cyaba igitoki giterwa n'ibiro abashatse, genda burya ntago umuntu yatuma igitoki cyonyine yagiye atuma n'utundi tuntu ku ruhande. Icyo gihe byo iyo ntumye ibintu bigaragara ndi kuzana nta kibazo bikakugeraho nta bitagoranye. Ntago se yishyura transport, agomba kwishyura transport. Transport yo transport fees ikiraho tuyumvikana bitewe n'ahantu abari, ahantu herereye. Ahantu herereye kuko transport yo burya ntabwo twara ko yende bari nyinshi ariko bitewe n'ahantu abaherereye umuntu abimugezaho nta kibazo. Wow Manuel ariteguye kabisa. Urumva ko ahantu herereye hariho hose Manuel ashobora kuhereza buri kimwe cyose wifuza upfa kuba wishyuye, ndetse mukavugana mu bijyanye na transport, noneho ibintu bikaba byagusanga iwawe mu rugo. Nababwiye it's a wonderful day, good life, everything is good here.
ikindi cyongeyeho n'abatuye mu ntara batabasha kugera hano nk'abazi nk'abakura za Manyisa mbega mu ntara zitandukanye hari imodoka zigera baravugana nkayimushyira ku modoka yo ikabimugerezaho nta kibazo. Niba umuntu atuye mu ntara nta kibazo ushobora no kumwoherereza. Nta kibazo rwose. No mu minsi mike uzawohereza no hanze. Si Buraya ni wakohereza. Iki ariko si nk'ifu wayohereza Buraya muri Amerika. Guys, abantu bari muri Amerika, muri Canada ahantu hose ushaka ubugari bw'iki harya ni bw'umuvundi. Ubugari bw'umuvundi wo uri muri Amerika. Manuel ashobora kukohereza ubugari bw'umuvundi. Ashobora kukohereza sosoma, ashobora kukohereza ifi y'igikoma, ashobora kukohereza okay kambucha okay akalari nikiriya ubushera ifu y'ubushera uri Buraya ukikorera ubushera bwawe uri muri Amerika koko abantu nk'ifu y'ubushera kuva yenda amaze nk'imyaka 20 atarabumbaho akabuheruka yenda nka mama we yarabushishaka gutya akabukumbuye nanone abo rero tubageza nushaka ubushera ngendazo kubukora njya nkura no mu makwe buriye. Ushobora kwenga ubushera ukabusha n'abantu baba bafite amakwe ahubwo bazajya bamakomanda. Manuel ufite ibintu byinshi cyane wagombye guha abanyarwanda. Uzi abantu baba bari hari mu bukwe bakeneye kunywa twatunu twiwabo bakanywa kubwo bushera tw'umwimerere nyine ubushera. Umuntu afite ubukwe ashobora kuguhayaringa ugakora ukenga ubushera ukabujyana ku buryo mu bukwe babunywa rwose nta kibazo buhagije cyane rwose. Oh my god. Ushaka litiro 40 ushaka 50 nazikora. Ubu ntago mwashimira behind the show. Ubu ntago mwashimira behind the show. Ikibazo rwose n'abantu bakora ko ari ibintu bya natureli abantu babandi birinda ibintu by'amasukari ni kintu. Aho kujya muri refresh wajya winywera ubushera kuko nta ngaruka mugira. Amasaka mushatse mwashimira behind the show. Buryo ubushera buriya nkuko buriya urabona mu bintu by'amavuta buriya burya nk'amavuta y'amamesa nta ngaruka burya ajyagira. Rero n'ubushera nabwo buriya mu mubiri w'umuntu nta ngaruka kuko nta sukari birimo ni ibintu biri naturel nyine byibereye aho ngaho umwuka gubwa neza. Banwe nkeneye ikiganiro kimbitse nawe kura ko ufite ibintu bikomeye cyane ufite ibintu abantu bakeneye. Ako kantu ko kuba wakwenga ubushera ukabujyana mu bukwe ni ikintu cyiza cyane biri naturel. So guys rero ntabwo turi gufata umwanya munini wenda tuzongera tumusure kubera ko arashaka ku expandinga arashaka gukora urashaka nkuko abimbwiye urashaka gukora ibintu binini cyane kabisa kubyo ntabwo wabwira ko ufite intoryi ziba zihari be ibintu byose ikuzi ikintu kiwacu ubu gifite kiba gihari. Ikibi ni ugutinda gusa kuko ugomba kumukinga mbere yuko babimara. Nk'ubu intoryi dusanze bamaze kuzimara kandi mu gitondo twavuye ko zari zihari kubuzashize tabera ibitoki hasigaye iki ngiki cyonyine ubu Manuel agiye kukimana ngiye kugira gute ngiye kukirya iki gitoki nanjye kugishyira mu mbavu murabona ko nanjye ntanda mfite Manuel anyera ibiryo nkirira nta bintu by'ibifurango nkunda guhura n'abantu bakambaza ngo ariko se wowe ngo kumaze ngo imyaka hano muri Mozambique ngo utabyibuha ntibamenye ibanga naranze kuri babwiye. Urabona ko ntanda mfite genirira agatoki nkirira intoryi ibintu by'iwacu bitambyibuhisha urabona igitoki nk'iki ngiki wagitekanye n'amashaza nayo mbanya afite niko yashite n'amashaza mabisi n'amashaza oya ubu ntago ari umwero wayo nayo ubu ufite ayumye mba mfite yumye ariko no kuvuga yitetse ugashyiramo ayo mashaza biba ari ibintu biryoshye cyane. Wow epa mama reka tugushimire rero reka tugushimire igitekerezo wagize ni cyiza cyane kandi nagira ngo tuguhe courage komeze expanding ndetse ugire n'ama branch ugire ama branch mu ntara zitandukanye kabisa kandi uzabishobora uzabigeraho. Gusa ngewe nabikunze kandi n'igitekerezo cyiza wagize cyo kuba kurya neza ni mu buryo bwo kubungabunga ubuzima. So rero iki ni igitekerezo cyiza cyane umuntu utabyumva ngo abishyigikire cyangwa se utanakugana sinzi icyo abatekereza kuko abantu benshi burya indwara turwara ziva mu buryo turya ariko hano kabisa wazanye igisubizo umuntu utakugana sinzi icyo yabatekereza. So guys rero reka dushimire Manuel wagize igitekerezo first of all dushimire n'Imana yamurinze ikamuha n'imbaraga akaba yarashije kubigeraho. Nawe rero ndagira ngo nkurarike kugira ngo umugane umugurire umuteze imbere
agaburire n'abandi ndetse n'abari mu ntara batabasha kugira gute batabasha kubyakisesinga neza. Manuel turagushimiye rero ko uyu munsi reka mbere yuko dusoza wongera basubiremo ya nimero kugira ngo ndetse uraza no kwishyira muri comment. Kwishyira muri comment ya mbere ndapiningamo nimero y'uyu mugabo ushobora kuwamuhamagara. Waba uri muri Amerika, waba uri muri Canada, waba uri mu Buraya, Espagne, waba uri Switzerland, waba uri Swaziland, waba uri South Africa, aho uri hose upfa kuba uri bugura ikintu kitangirika nk'ibitoki ariko ibindi bisanzwe ifu iki ashobora kubikonserva neza bikakugeraho nta kibazo ukabasha kurya neza. So, ndaza rero gushyira nimero ye muri comment ya mbere ndayipiningamo. Ushobora kumwandikira kuri WhatsApp. Kuri WhatsApp ubasha kumuhamagara, ushobora no kumuhamagara bisanzwe. Ubwo uri hanze yakwandikira kuri WhatsApp. Uri hanze yanyandikira kuri WhatsApp. Uri hano yaguhamagara. Nimero yawe iritaba nta kibazo. Ntago igizimo. Asante sana. Nabaha n'indi ya kabiri ya Vodacom. Okay. Bahe ya indi ya mbere uhita ubabwira ni ya kabiri. Wait to set 87 48 48 53 53 77 7 6 Wait to 5 85 03 03 92 92 94 94 1. Amazina Muhizi Manuel. Turabashimiye murakoze. Asante sana Muhizi. Courage kabisa. Guys, ainsi foi rero niko bigenze uyu munsi nibyo twabateguriye kugira ngo tubereke. Hari izindi video ziri kuza nyinshi cyane kubera ko tugiye discovering everything you never imagine. So icyo nagusaba rero kanda subscribe ndetse ukanda no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi igihe cyose nshyizeho indi video. My name is DT. Behind the camera I have Shagwa. Big up yourselves. We love you so much as you do.